Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Wa alaikum salam wa rahmatullahi wa barakatuh. Alhamdulillahi wahda wa salatu wa salamu ala man la nabiyya ba'dahu wa ba'd. Ishimwe n'ikuzo n'ibyubiteka Allah subhanahu wa ta'ala amahoro ye asakare ku ntumwa yacu Muhammad sallallahu alaihi wa sallam. Bihamwe n'umuryango we n'abasohaba be abasangira ngendo be nabandi bose bazagira ikirenge mu cyabo kugeza ku munsi imperuka. Allahumma amin. Bavandimwe twishimiye kuba turi hamwe namwe muri kiganiro cyiza tugiye kubagezaho. Muri kumwe n'umuvandimwe wanyu Sheikh Ahmed Ndahimana hamwe n'umuvandimwe Kamana Suleiman Seguin. Nambu wa Seguin. Nam. Tuguhaye ikaze mu kiganiro. Urakoze cyane Sheikh. Nam. Insanganyamatsiko y'ikiganiro cyacu hari ikintu gikunze kuvugwa cyane ngo abayisilamu bakunda abagore. Abayisilamu murakabye bagukunda abagore. Ngo no mu ijuru ryayo ngo ribamo abagore. Ngo iryo juru ntabwo tuzaryamo twebwe abakristo. Ngo Imana izabahemba abagore. Koko. Giryo juru twebwe abayisilamu abakristo ntabwo turishaka ariko bavuga byo bintu kibaza uti si aba bantu bazi byanditswe koko aba bantu bajye bamenye ibyanditswe twebwe muri abayisilamu tugiye kuguha gihamya yuko ibyo tuvuga tuba tuzi ibyo tuvuga kandi tuba twanabisomye namwe muvandimwe nkamara guha umwanya kugira ngo ibi bintu bisobanuke neza n'utabizi abisobanukirwe namwe urakoze cyane Sheikh ibibazo abavandimwe bacu bafite ni byinshi cyane ariko ari ibindi bibazo ukareba ukavuga aba bantu ibintu bari kuvuga ese basoma bibilia yabo ese nago basoma bibilia yabo urasanga basoma bibilia urugero abakristo bo basoma bibilia aho pasteur yamweretse na ahandi ashobora kwishakishiriza no kandi akagenda muyo sentiment amaranga mutima pasteur yamushizeho niyo na akagendamo kandi yo ni erreur ikomeje ndasaba bavandimwe musome bibilia uko bimeze nimukagende muri sentiment twegwa abayisilamu ni tuvuga ko Yesu azagaruka arongore ibyo bintu turi kuvuga tufite ibihamya impamvu niye impamvu bakunda kuvuga gutyo chere bo barabizi ko Yesu mbere yo kugenda mu ijuru yarafuye baramuhamba akazuka umunsi wa gatatu akazamurwa mu ijuru ariko kuri twebwe turabizi ko nago yarafuye icyo kwanza nico difference cya mbere kituma bakomeze kwibesha muncamake ntago abasilamu twemera ko Yesu yapfuye nago twemera ko Yesu yapfuye icyo kimenyekana icyo nico kituma ibi byose bitandukana tuzashyiraho isomo ryihariye ryiyosije ryiyosanganyamatsiko umunsi wose she tuzayicara hano twigishe ko Yesu nago yarafuye nago yarabambwe ibyo byose byari kumubeshera ibyurupfu rwa Yesu kubambwa kwizuka bibiri garagaza ko Yesu atapfuye aha icyo nico kintu cyambere bari kwibesha kuvuga ko Yesu nagwazarongora uri kumva she cyakabiri Yesu twego abayisilamu turemera ko Yesu yaragiye mu ijuru yarazamuwe n'Imana soma muri Yohana 8:24 Yesu yaragiye kandi azagaruka aho turi Yohana 14:24 eh icyo ni cyambere Haravuga hati Yego 14:24 Yohana Haravuga hati Yego Ariko utankunda Yego yitondera amagambo yanjye Tugomba kwitondera mu magambo ya Yesu Sheikh Kandi ryo jambo mwumvise Tegereza she tugomba kwitondera mu magambo yande Ya Yesu Ya Yesu Sibyo 28 Yego Haravuga hati Nam mwumvise ko nababwiye nti Uwo ni Yesu ari kuvuga Ndagenda Kandi nzagaruka aho muri ni kuvuga rutoga abayisilamu natuje turabyemera ko Yesu azagaruka aho kwisi Ikibazo abantu bibaza azabashe gukora iki Abandi baravuga azaza kutujana Sawa Yego ariko twebwe abayisilamu ntabwo tuvuga ko Yesu azaza kutujyana kubera Yesu nabubasha afite yukwinjiza abantu mu ijuru ibyo si akazi ke iyo ntabwo ari akazi ke ariko icyo kizaza na Yesu birimo she kimwe iyo topic turimo niyo tugiye kureba ese koko Yesu azarongora igihe azagaruka azarongora yego umugore arahari Allah ari kumutegurira umugore
soma mu byeshuwe umugore wa Yesu arahari umugore wa Yesu araharishe Yesu azaza rongore abandi bavuga umugeni muri imani mugeni muri imani hano bibiliya ra precise umugore ari umugore ya imani sheikh ariko umuntu w'umugabo muzima yava ngo ngende umugeni ni umugeni umugabo avuge ko ndi umugeni koko no mu pedes iyo ni umutiranye koko je ibyo ni bintu ukumva umuntu muzima aravuga ndi ngo turabageni ba Yesu turabageni umuntu w'umugabo nta soni ebana tukore byayishuye 21 umurongo wa 9 aravuga hati yego ibyahishuye 21 umurongo waho wa 9 yego hazumwe muri baba marayika barindwi uri kumva umuntu yaje shehe mu ba marayika barindwi bari bafite zanza byandwi yego zuzi ibyago birindwi by'imperuka uri kumva avugana nanje arambwira ati ngwino nkwereke ninde yerete malaika yerete uyu mugabo ngwino nkwereke umugeni icambere yakoresha ijambo umugeni umugore ara insista kugira ngo itazana confusion atandukanye umugore avane hurujijo aha umugore w'umwana w'intama acha mwana w'intama imwana ni namaninde washavanga twese turabana b'intama nje nago ndi mwana w'intama ariko bibilia iragaragaza umwana w'intama aha yusemye Yohana rimwe soma 3:6 yahariya eh betabwira ati mwana w'intama ninde kugira ngo batavuga ko ni twese ehe urwo rujijo ruturuvaneho turuvane kabisa aravuga hati yego yitegereza Yesu agenda aravuga ati yego nguyu umwana w'intama aha abyumvishije confusion ivuyeho nukuvuga Yesu niwe mwana w'intama nagwari wewe ntagari twebwe nagwari njewe nukuvuga mugore w'imana umwana w'intama ni Yesu afite azaba azarongora eh Yesu yaragiye aracari gene ari mutoya 33 she agomba kugaruka akarongora kandi mwijuru nta muntu akura uko umeze nuko azagaruka rero kuva ngo basidamu tumuje tuzarongora abagore nta nta yacitse amabere akabisa twacinka amabere nibyo kuberako Yesu azabikora naza kwisi reka duseme ko anoneho soma Qur'an imana ibivuzeho aha kizahemba abantu bari mwijuru sawa sawa isura ya 22 52 mu ngo ha 22 nam aravuga hati imana ivuga ibihemba uburyo abantu mu njuru bazabameze aravuga bati bazaba begamye kubitanda bitondetse ku murongo yego tuzanabashingira hurul aynin tuzanabashingira hurul aynin abagore beza abagore bamwijuru bigikundiro kabisa ariho uyu Yesu yavuzwe azashingirwa naza kwisi umugore we yateguwe bavandimwe rero imana itanga ikishaka imana igaba ikishaka mu bihembe imana yageneye umuntu nuko ejene yabagabo mwijuru nuko harimo nabagore yego bibiliya tukamaze kubisoma yego Qur'an yabishimangiye nibyo rero ntabwo ari icyaduka muri Islam yuko twashizeho ikintu cy'igihimbano cyahimbwe n'abasilamu nago dushobora kubesha shehe yego uwisilamu n'ukuri Islam n'ukuri kabisa bavandimwe rero uyu murongo tumaze kubasomera ibyahishuwe 21 murongo wa 9 nushimangira ko na Yesu bwe kugiti cye mwijuru azabonamo umugore azahembwa azateguriwe umugeni kabisa uwo mugeni si Yesu wenyine n'abantu bose bazinjira mwijuru n'abagore imana yabateguriye abagabo yego ntagari igihembo gusa kihariye cy'abagabo rero ngo ijuru ry'abasilamu ririmo abagore kubera ko bakunda abagore barahari bo barabanga mwanga abagore uwo muco ntago ari mwiza muzawureke nabo bavandimwe akakaraga akanyuzemo ni ijambo ry'Imana twabibutsaga bigaragaza ko ibyo abasilamu twigisha tuba dufite ari inyandiko rero na Yesu naza mu byo azaza gukora aza nibyo azahembwa guhabwa umugeni guhabwa umugore azaza arongore kabisa rero bavandimwe tukaba tubashimye gukurikira iki kiganiro twabateguriye tuvuga duti mugumye mudukurikire kandi Imana ibagurira ibituza byanyu ifungura imitima yanyu kugira ngo mwakire idini ya Islam idini y'intumwa n'abahanuzi idini Imana yahaye abantu kugira ngo babone agakizano mu isi ndetse n'ejo ku munsi w'imperuka murakoze murakarama wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh wa alaikum salam wa rahmatullahi wa barakatuh